Ikibazo cy'amazi mu bice bitandukanye byo mu mujyi wa Kigali kikomeje kuba ingume ndetse abandi bagakomeza kurira yo kwarika bibaza uburyo umuntu ashobora kwirinda neza uko byakagombye iki cyorezo cya COVID-19 giterwa n'agakoko ka coronavirus harimo gahunda yo gukaraba intoki kenshi gashoboka kibaza uburyo ushobora kubikora nta mazi ufite bikakuyobera. Ubu none iki kibazo cyototeye no mu bitaro bitandukanye. Urugero ni ibitaro bya Muhima biherereye mu karere ka Nyarugenge mu mujyi wa Kigali. Nubwo dufite n'andi makuru avuga ko ni ibitaro bya Kacyiru nabyo byabaye uko. Abarwayi bamwe n'abarwarije kuri ibitaro bya Muhima ntabwo baba bashaka kujya ahagaragara cyangwa se kugira ngo bagaragare, bavuga ko ngo bishobora kubagiraho ingaruka, bagatabaza bavuga ko ngo umwanda ugiye kubica kubera ikibazo cyo kubura amazi. Yemwe abatuganira bamwe bavuga muri ibi bitaro bya Muhima bakajya gufata akayaga cyangwa se akuka hafi y'amabotike ari hanze y'ibi bitaro, bavuga ko ari ikibazo kuri bo kitaboroheye. Nukuvuga ngo hari umwanda n'abicaye hanze twavuga kwishyira ari amatuwarete yo mu mazu ari nayo hanze ari n'amakandagira ukarabe nta kirimo amazi. Se Covid ngiyo turayirinda dute nta n'amazi Nubwo mu buryo bw'umutekano wabo bo bavugaga ko kuba bashyize amakuru hanze badashaka kugaragara, ariko noneho icyaje gutangaza nuko tuvuganye n'umuyobozi w'ibi bitaro Dr. Nkubito Pascal, ahubwo nawe yunze mu ryaba barwayi ndetse n'abaharwarije, nawe ahita asaba ubuvugizi ati ahubwo natwe ni ukudukora ubuvugizi nk'ibitaro kuko ikibazo cy'amazi kiraduhangayikishije. Ingamba se twese kuvomesha hariya ku Kimisagara hari ikindi bumaze kuvomesha amakamyo icumi. Urabona amazi aho yacikiye hariya ntuza za Kimisagara, nta amazi yacitse yari matagahano ku Muhima. Ejo twirirwa ibigega byose twari twarabitsemo amazi byose birakama, tugiye no kuvomesha hariya urumva twaharwaniraga n'umujyi wose tuzana amazi make make, ariko byagaragara ngo nyine ko hari ikibazo, hari impinduka zari zabayeho byo nabikubwira. Wabonaga ko hari ikibazo nanjye nabyiboneraga, niyo mpamvu twanaraye tuvoma ayo mazi. Ubu murimo murakora gahunda yo kujya kuvoma ahubwo mugahura n'izo mbogamizi namwe? Ubu ngubu turavomesha ikamyo ziriya zivoma, nizo duha amafaranga zikatuvomera kugira ngo twongere twuzuze ibigega turindire ko babona iyo rinye bayirutwara. Icyo ndabizi rwose byabayeho, njye navuye hano mu masaha sita z'ijoro mvuga nti byibuze tugire nayo twakoresha nko muri sale d'operation, kuko urumva no kubaga byonyine kubaga nta mazi urumva bamwe disposa n'abarwayi. Urumva rero kiriho gikora ubwo turi kwivomeshereza amakamyo twongera twuzuza ibigega. Ikibazo ni uko nk'uko nyine amazi mu bitaro yazi ntashira nta egizerisise turimo. Turavoma bamena tuvoma bamena kuzageza igihe bareparie hariya kumwe barepara nyine urumva bizaba ari byiza, ariko nibatarepara icya mbere biratuvuna, ikindi biri kosti cyane biranahenda urumva tuzadepansa n'amafaranga atagira ingano. Nijoro nanjye nari nzifite bazimba mbambwira ikagerageza kubantu, ariko nyine urumva hari abo ubwira bakabyumva abantu zibabyumva bakabyumva bifata nk'aho ari ko rwose pe hari wabonaga ko hari impinduka cyane cyane smelling nko mu matuwarete, urumva tuwarete idafite amazi. Naraho twageze turavuga tuti ahangaha sale dope ntiri bubura amazi, bibandiraho bamesera ntiyari bubura amazi, tugenda tugerageza kuyakwirakwiza gutyo. Ahubwo mwadukorera ubuvugizi rwose uri iriya rinye bakayirepara. Nubwo WASAC igaragaza ko ikomeje kureba uburyo isa n'ay'amazi, ariko ubuyobozi bw'ibitaro bwa Muhima bwo buravuga ko igihe ikibazo cyaba gikomeje gutya ngo byazasaba ingengo y'imari itarigeze iteganywa nyinshi cyane, bakavuga ko byazabagiraho ingaruka haba mu bukungu ndetse no mu buzima bw'abarwayi. Mu mujyi wa Kigali, ndi Celestin Habirusha Amaboko, BTN TV.